Hagiye gushya noneho. Umuhanzi Ariel Wayz agiye gusohora indirimbo irimo ibintu byo gucyurirana mu rukundo. Umuhanzi Ariel Wayz, ngira ngo mwese nta muntu utazi umuhanzi Ariel Wayz. Ariel Wayz akurikiranwa n'abarenga 226,000 ku rubuga rwe rwa YouTube channel. Akurikiranwa n'abarenga 279,000, akaba aribo ba followers afite kuri Instagram. Instagram akaba ari nayo yanyujijeho ubutumwa buri mu ndirimbo. Ni indirimbo Ariel Wayz agiye gusohora irimo ibyo gucyurirana mu rukundo, avuga uburyo ki iyo ndirimbo ayituye uwo bahoze bakundana, ndetse uwo bahoze bakundana akaba yarifuje kongera kugaruka mu rukundo na Ariel Wayz, ariko Ariel Wayz avuga yuko ibyo bintu bidashoboka. Yavuze yuko rwose ibyo bintu bidashoboka. Ariel Wayz ni icyamamare, ni umunyarwandakazi w'umuhanzi ufite indirimbo zikunzwe cyane, ndetse afite indirimbo nka "Wowe Gusa", "You Should Know", "Bad", "Shayo", "Depanage", "Agasinye" ndetse n'izindi zitandukanye. Uyu munyarwandakazi hari indirimbo yakoranye na Juno Kizigenza irakundwa, igera irebwa n'abarenga 5,200,000 ku rubuga rwe rwa YouTube channel, ikaba imaze imyaka 2. Yayikoranye na Juno Kizigenza, bivuga ko ari nawe bari bari mu rukundo. Byaragiye biratrendinga icyo gihe, baramamara, baravugwa cyane, bigeraho nyine baza gushwana. Ubundi Ariel Wayz ni umunyarwandakazi, yavutse mu mwaka w'2000, urumva afite imyaka 24. Yavukiye i Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba. Ni umwana wa kane mu muryango w'abana icyenda. Ni umwana uvuka mu muryango w'abaririmbyi, dore yuko mama we yaririmbye muri Orchestre Ingeri mu 1990. Uyu mwana yabonye scholarship yo kwiga ku Nyundo mu mwaka wa 2015, atangira kuhiga mu mwaka wa 2016. Akaba rero yarateguje indirimbo ngo yaririmbiye umusore wamuhemukiye. Umuhanzi Ariel Wayz rero yamaze guteguza abakunzi be indirimbo nshya yihanangiriza umusore bahoze bakundana wifuje ko bakomeza urukundo cyangwa bakongera kugaruka mu rukundo bagasubirana. Yaririmbye iyo ndirimbo avuga yuko uwo musore yateye agahinda Ariel Wayz, kandi ko Ariel Wayz akikibuka kandi atiteguye gusubira mu mubano bigeze kugirana. Ibi byose yabisangije abamukurikirana ku rubuga rwe rwa Instagram. Nimba ukurikira Ariel Wayz kuri Instagram, cyangwa usearchinge, ujye kuri Instagram usearchinge Ariel Wayz, urebe akavideo gaheruka, urasangaho indirimbo yaririmbiye uwo musore atatangaje. Yavuze ko yayandikiye uwahoze ari umukunzi we uherutse kumugezaho icyifuzo cyo kuba basubirana mu rukundo. Yasabye buri wese byabayeho kuyoherereza uwo bahoze bakundana. Yabivuze agira ati: "Nanditse iyi ndirimbo kubera ko uwahoze ari umukunzi wanjye yifuzaga kungarukira." Muri iyi ndirimbo Ariel Wayz yabanje kwibutsa uwahoze ari umukunzi we ko nta katari yagize yemera ko bakundana, agira ati: "Wambwiye ko ukeneye urukundo ndaruguha, umbwira ko ukeneye umwanya ndawuguha, wansabye byinshi ndabikora. Uko umbona nahuye na benshi banyeretse ko nayobye inzira." Uyu mukobwa yaje guca amarenga y'uko yaba yaramaze kubona undi mukunzi yasimbuje uwo bahoze bakunda. Ibi byose akaba yarabikoze aca amarenga y'uko yaba yaramaze kubona undi mukunzi yaba yarihebeye. Bigaragarira muri iyi ndirimbo aho agira ati: "Kuki ukomeza kugerageza kungarukira warankinishije amajoro n'amanywa? Ntabwo njye nifuza gukina imikino yawe. Warampemukiye ariko ndi umunyamugisha, sinshaka gukina iyo mikino ukundi. Ibyo wankoze ni njye ubizi, nta nubwo nifuza kubibona." Naguhaye ibyanjye byose urabizi, umbabarire nafashe undi, ubu narafashwe." Iyi ndirimbo rero igiye gusohoka nyuma y'igihe bivugwa ko Ariel Wayz yatandukanye na Juno Kizigenza bigeze gukundana. Byatumye benshi batangira kwibaza se uwo mukunzi wa Ariel Wayz batandukanye ninde? Abenshi bahurije kuba uwo mukunzi hari Juno Kizigenza. Batangira kwibaza nimba hari undi yaba yari afite mu ibanga ku buryo atigeze amenyekana. Uyu muhanzi Ariel Wayz rero, ibyo ari byo byose ntabwo yapfuye kwandika iyi ndirimbo. Ibyo ari byo byose yababaye mu rukundo. Kugira ngo akore iyi ndirimbo hari icyo umutima we watekerezaga, hari amarangamutima yamubwiraga gukora bitewe n'ibyamubayeho. Ntabwo yapfuye gufata indirimbo gutyo ngo ayandike, ariko bizagenda bimenyekana, muzagenda mumenya se byatewe n'iki, umukunzi we mushyashya ninde. Iyi ndirimbo rero ikaba igiye kuzasohoka kuri channel ya Ariel Wayz. Nisohoka muzayibona, mwiyumvire iyo ndirimbo. Ariko ushaka kumvaho agace gato k'iyo ndirimbo, wanyandikira kuri account ya Ariel Wayz ya Instagram, ukareba video aheruka gushyiraho, akavideo gatoya, ugahita umenya neza ako karirimbo yatuye uwo musore wifuza ko bagaruka mu rukundo, ariko Ariel Wayz ngo akaba yarabonye undi mukunzi. Ngibyo rero iby'umuhanzi Ariel Wayz ukomeje kwandika avuga yuko yabonye undi mukunzi nyuma yo guhemukirwa n'uwo bahoze mu rukundo, akaba yifuza ko barusubiramo ariko bikaba bitagishoboka.